abaremejwe n'imbaraga z'imyuka mibi, la sope la sikotra lezo la siledrai lereze binestifo la si elewaligia la si wa distansorome rere asigurome imbabazi z'Uwiteka nizitubabarire imbabazi z'Uwiteka. God bless you. Imana ibumugisha cyane bakunzi ba Irasoza TV amoro y'Imana bane nanga. Uyu munsi wa none mfite ibyishimo byinshi kongera kugaruka iruhande rwanyu. Narimba kumbuye cyane, narimba kumbuye bakunzi bacu. Mwige mugenda mubitugaragariza mukaba twandikira. Imana ibaho umugisha cyane. Uyu munsi wa none anyemerera ahantu dusengana Imana umve iki Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo nkubwire. Ndahamya neza ndashidikanya ko Imana kuba yarakurinze nange kandinda yakoze igihutwari wanyemera tukayirambura icyubahiro. Izina ry'Uwiteka Imana nirishimwe. Turagushimiye mwami wacu Yesu Kristo warinze ubugingo bw'abera, urinda ubugingo bw'umuntu wese udukurikiye, tuhawe amahirwe meza adasanzwe yo kuvuga ubutumwa bwawe bwiza. Nyemerera umugisha ukurikiye iyicano, ukurikiye uyu muronko, muri wese abashe guhembuka kuko uri Imana idashobora kubeshya kandi uri Imana isohoza amasezerano. Tukufite icyizere kuko uri Imana itabara kandi nyaboneka Uwiteka. Unyemerere umuntu wese udukurikira kandi abashe guhembuka, mbaraga z'Umwuka Wera zibashe guhurikira zino jambo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nyemerera ahantu uri dusome ni ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Ruka, ni ibice byaho 19. Turasoma ku murongo wa mbere, turageza ku murongo waho wa 9. Imana ihimbazwe cyane. Hagira hati hati umutwe uravuga ngo ibya Zakayo. Yesu agira i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu be bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze ararama aramubwira ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe, abantu bose babibonye barabyivotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira Umwami Yesu ati, dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Imana yibazwe cyane. Uyu munsi wa none aya magambo ndi kuyasoma n'amagambo yongeye aranyubaka mutima wanjye, ariko mbyiyumvamo cyane ko nabigeza ku bakunzi bacu. Cya mbere, aya ni amakuru meza atubwira inkuru y'umugaragu witwa Zakayo. Zakayo hari ibintu bibiri avugwaho, nasa nk'uvugaho bibiri kuri njye. Icya mbere ni uko yari mugufiya, ikindi yari umukoresha w'ikoro, yari umusoresha, yari yarambuye abantu bagiye batandukanye. Arangije Yesu aza kunyura mu mudugudu umwe noneho witwa Yeriko. Ikintu cyanejeje gikomeye cyane, Zakayo akimara kumva amakuru ko Yesu aza kuza guca Yeriko, akoresha ibishoboka byose kugira ngo aze kuza kureba uko yabona Yesu. Noneho Yesu icyo tumukundira ntabwo ateye nk'abantu. Yakoze ikintu gikomeye njyewe cyashimisha umutima wanjye. Ikintu gikomeye cyashimisha umutima wanjye, Zakayo ngo yuri igiti cy'umuvumu. Akimara kuri igiti cy'umuvumu, Yesu amenya mutima wa Zakayo ko Zakayo ari gushaka Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Akimara kumushaka, Yesu arangije ari gutambuka mu isi igiti cy'umuvumu, areba hejuru, abwira Zakayo amagambo nakunze cyane. Aramubwira ngo, Zakayo ururuka kubera ko uyu munsi ndi burari wawe. Imana ihimbazwe cyane. Ndashaka kubibutsa ijambo rikomeye cyane
Imana yambwiye kugira ngo mbwire ni ijambo rivuga ngo koresha ibishoboka byose ubone Yesu. Koresha ibishoboka byose ubone Yesu. Senga amasengesho y'uburyo bwose ubone Yesu. Uko Yesu yiteguye cyane kukubabarira. Ariko ikintu cyatangaje abibonye Yesu agiye gucumbika kwa Zakayo baravuze atari kubundi Yesu acumbitse ku munyabyango dorere acumbitse ku munyabyaha ariko Zakayo kuko Yesu ushoboye byose yari yahageze umunyemba bazi yageze Zakayo taravuga uti rero mwami wanjye Yesu ngo ibyo nambuye ndagenda nje kubariho kandi ndabariya kandi ngo nibyo atunze byose aragenda bifashisha abakene Imana ihimbazwe cyane Yesu ahantu yageze ikintu cya mbere kiranga ko Yesu yageze mutima wawe ni uku kwemeza iby'ibyaha byawe birababasa bigatera n'agahinda kuba ubuzima bwawe ufite cyangwa nanye ufite dushobora kuba tudashakisha Yesu ariko uwo nkurikiye nshuti muvandimwe nabyukanye kumva ijwi rimbwira ngo nkubwire shakisha Yesu yiteguye kukubabarira shakisha Yesu yiteguye kubana nawe shakisha Yesu yiteguye kuguhoza marira shakisha Yesu yiteguye mbega Yesu yiteguye cyane kandi icyo dukundira Yesu nuko nabwo ajya cyurira kandi ikindi nkundira Yesu nuko yuwe iyo mwiringiye gusa ukamwizera mutima wawe arakubwira ngo mwana wawe byabya urayobariwe Yesu ni uje wabarira ibyaha yarangiza ntashyiraho n'inkyoro umuntu we uramuhemukira none bagacha mu gitondo wakongera ukamuhemukira akubwira ngo ari kurongeye ariko Yesu icyo tumukundira ntabwo ajya ducyurira ni umwami w'abantu ntabwo ajya ducyurira nk'uko abantu baducyurira Yesu ni umwami w'amahoro ndakwifuriza nshuti yanjye gushakisha Yesu kandi wamara kumushakisha nawe yiteguye cyane kuza kukwiyereka Imana ihimbazwe cyane iri jambo ry'ubuhanuzi nkuzaniye ni ijambo rivuga ngo Yesu akwiyereke mu kazi kawe akwiyereke ibyo uri kumushaka n'umwete akwiyereke mu buzima bwawe yongera akwiyereke ku byo wasengeye yongera akwiyereke Imana ihimbazwe cyane kandi iri jambo ryatujyaneje cyane ngo Yesu arangira ageze munsi y'igiti cy'umuvumu abwira Zakayo amagambo arabubwira ngo ururuka kubera ko uyu munsi ndi burari wawe Imana ihimbazwe cyane Imana ifite gahunda nziza ifite umugambi mwiza wo kongera kubana nawe wakongera kukugira neza icyo usabwa ni mbere ya byose hari igihe umuntu akora ibyaha hari igihe umuntu asubira inyuma akumva ko imbabazi z'Imana zarangiye ariko ndagira nkwifurize inshuti yanjye Yesu aragukeneye ariko nawe tera intambwe imwe cyangwa utera intambwe ebyiri umwegere aragusanga tera intambwe yo kumwizera tera intambwe yo kwihana ibyaha tera intambwe yo kubana na Yesu tera intambwe yo gusenga tera intambwe yo kujya mu itorero kwegere tera intambwe yo kuganira n'abakozi b'Imana bagufashe gusenga tera intambwe Yesu nawe yiteguye kuza akarara iwawe yiteguye kuza akagira ibyo akemura yiteguye kuza akagira ibyo arangiza yiteguye kuza mu ruhande rwawe yiteguye kuza mu muryango wawe yiteguye kuza mu Enesta and Kuda CL on the Stabone Manga Sikodra ihimbazwe cyane Yesu aya yiteguye kuza kugira ibyo arangiza yiteguye kuza kuguhoza marira yiteguye kuza kurwana urugamba umara igihe kirekire Yesu we arabyiteguye Imana ihimbazwe cyane tujye gusenga n'Imana ijambo nari nkubwiye cyane rikomeye cyane ni ijambo rivuga ngo Yesu aje iwawe Yesu aje iwawe kandi aje kuri teri yawe ikibazo cyawe kibera Yesu aje kuri teri yaho usebera Yesu aje kuri teri yaho bakurogera Yesu aje kuri teri yaho ibaso byawe biri aje kuri teri icyo nagusaba ni kimwe mwizere kuko ni umwami w'abami ni umwami udakoze soni ni umwami ujyuhoza marira ni umwami ujyurenganura abarengana ni umwami w'umunyembabazi ni umwami utajya Ernesta Buy akia celebrate star contra ni umwami wamwikomesheho ntabwo ajya mureka izira ry'Uwiteka Imana rihimbazwe cyane icyambo
wa mama we Yesu akaza mu rugo rwa icyamu wa musore we Yesu akaza mu rugo rwa icyamu wa mukobwa we Yesu akaza mu rugo rwa aravuze ngo icyusabwa ni nawe gerageza uteri ntambwe umusanga nawe azakugira neza haleluya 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 nukuri araje hari abantu basigiye kirekira mushaka ariko Yesu ndi kuva avugana nanjye ngo yamagamba ngo nukuri aje mu ruhande rwawe hari ibinaje kurangiza hari intambara se kurangiza hari amakuba se kurangiza haragikizaje gutanga muryango wawe haragikizaje gutanga kubana bawe haragikizaje gutanga kunshu tuzawasenye haragikizaje kuguhereza nawe umaze igihe kirekire ndabyumva umaze igihe kirekire ufite umutwaro w'ibyaha umaze igihe kirekire ufite umutwaro w'ibazo umaze igihe kirekire ufite umutwaro w'ibikuremereye ariko ndaganira nawe ndi umwuka wera ndiho ndi umwuka wera ari kuvuga nanjye ngo ninkubwire ngo Yesu yiteguye kukugira neza yiteguye kuza iruhande rwawe icyo usabwa ni ukumwizera no gusenga nawe azakugira neza nawe azabana nawe icyamu wa musore we icyamu wa mama we icyamu wa mugabo we ukavuga uti uyu munsi wa none Yesu ndakwizeye mbifuza kumbera umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye warangiza mbere ya byose hari inama nziza nakugira umutima wawe niba arasubiye inyuma bwira umutima wawe ngo mana mbabarira ibyaha byose nakoze nurangiza wizere Yesu azakugira neza Yesu niwe umwami w'amahoro Yesu niwe uhora ababoshye habitimijwe n'ibyaha Yesu niwe wenyine ukiza indwara bigashoboka yarangiza ikiri tumukundira akayikiza burundu bikemera wanyemerera ukamuhereza icyubahiro umwami w'abami nshuti yanjye ndi kuganira nawe nuka wera ari kunganiza ngo mbese nkubaze nawe urifuza ko Yesu yazi wawe nawe urifuza ko Yesu yaza mu rugo rwawe nawe urifuza ko Yesu yaza ku bana bawe nawe urifuza ko Yesu yaza ku kibazo cyawe nyemera niba ubyizeye ufatikanye nanjye gusenga ubwire Yesu ngo Yesu ngwino ku buzima bwanjye ngwino mu nshuti zanjye ngwino ku bavandimwe banjye nawe yiteguye kukugira neza la posta and kuda silegrom Yesu araje hari ibyo ashemuye hari intambara arangije hari amakuba arangije hari amarira arangije hari ibyago arangije ndumuka wera ndiho hari ibyo ari bikugoye arangije Yesu ari kuvuga nanjye ngo ninkubwire ngo hari ibyo arangije icyo usabwa ururuka kubera ko uyu munsi Yesu arari wawe ururuka mu kiri cya Rwanda ururuka ni ukwemera intege nke zawe ni ukwemera yuko Yesu ari ushoboye ni ukwemerera imbabazi z'Imana zikagugota mwemerere gusa nawe arari wawe kandi niwite ku bya hawenda wakoze byinshi vuga ko atakubabarira Yesu we arakubabarira yiteguye kukubabarira icyo usabwa ni ukumwizera icyo usabwa ni ukumwemerera icyo usabwa ni ukumubwira ngo ndakwiringiye ubuzima bwawe ndakwiringiye umuryango wanjye ndakwiringiye mu gihugu ndakwiringiye Imana ihimbazwe cyane reka dusengane Imana turagushimiye mwami w'abantu turagushimiye Yesu Kristo iki gitondo kiza kimugisha abari hirya no hino bashobora kunkurikira amasaha atandukanye ariko umuntu wese wumvira ijambo rimukomeza umutima Yesu aravuze ngo uyu munsi wa none ugiye kubana n'abera ugiye kuza mu ruhande rw'abantu bagiye batandukanye ariko sinabura gusengera cyane abarijwe n'ibyaha abarijwe n'amakuba abarijwe n'intambara batumva yuko wababohora aya masaha ibisengesho ribohore imitima y'abarushe imitima y'abaremerwe n'ibyaha abaremerejwe n'ibigiye bitandukanye abaremejwe n'uburwayi abaremejwe n'imbaraga z'abarozi lerase binestifo la si elewanigia la si wa distansorome rere asigurome imbabazi z'uwiteka nizitubabarire imbabazi z'uwiteka nizeze umuntu wese udukurikiye imbabazi z'uwiteka nizeze umusore unkurikiye imbabazi z'imana niziboneke ku muntu wese wari ubuze kirengera imana ihimbazwe cyane niko mbone no gusengera urwaye ari kumvira ijambo amavuta y'Imana kurengerwa n'Imana ikigaza cy'Uwiteka nigikore ku burwayi bwawe ikigaza cy'Uwiteka Imana nigikore ku arasile glome aho ngaho uribwa munda ikigaza cy'Uwiteka Imana gikoze ku maso yawe ikigaza cy'Uwiteka Imana gikoze mu gatuza kawe ikigaza cy'Uwiteka Imana gikoze ku maguru yawe ikigaza cy'Uwiteka Imana gikoze ku byari bikuboshye ikigaza cy'Uwiteka Imana gikoze ku izo ntambara umaze mu gihe kirekire urwana ikigaza cy'Uwiteka Imana kiraje ku buzima bwawe icyamukabyizera hari Imana ibohora hari Imana itabara hari Imana irengera hari Imana ihosa amarira hari elesile lestabo la siko de sanse lebo ya sile grome hala sile grome ya sesido faye uhere ya kakanya imbaraga z'umwijima zaziboshe abadukurikiye ku rubuga nizibare kure imbaraga z'abarozi imbaraga z'abadayimoni imbaraga z'icyangiro imbaraga za karande nizikure kure mu izina rya Yesu Kristo Chanton enestabo ya siregrom. Urakoze Yesu kubohoye urakoze Yesu kubugiriye neza urakoze Yesu kubuhaya amahoro n'umutekano urakoze Yesu kubugiye guhereza ibyishimo urakoze Yesu kubari baruhijwe n'ibyaha ubabariye urakoze Yesu kukuri Imana itabeshya kandi uri Imana y'urukundo mbisenze mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen Imana ibahe umugisha n'ukuri
kandi nukuri ururuke uyu munsi Yesu ararara iwawe ucyo usabwa n'iki nuko mwizera no guca bugufiya nuko yana ibyaha yarangiza karara iwawe reka nkubwire n'ishuti yanjye nukuri imana irakuzi icyo usabwa nuko ubana nayo ukayizera tera intambwe nukuri usanga Yesu azakugirira neza azabana nawe ntabwo azigira kureka nukuri shuti bavandimwe ndabashimira mwege mudahwema kubana natwe kutugereza ko mudukunda ndetse mugira musangiza ubutumwa ajya atandukanye ndakwishimira wo wagiye ukora like wagiye ukora share wo wagiye ukora subscribe imana ikumpere umugisha uburyo bwose ugena mudahwema kudufasha ubutungiza bukagera kuri benshi imana ibahe umugisha ururuka uyu munsi Yesu ararari wawe ururuka uyu munsi Yesu yiteguye kurari wawe bye bye ndabakunda cyane turi kumwe imana ibahe umugisha cyane.